Yes, turi kumwe na Ndekwe Felix umukinnyi muri AS Kigali ni mushya muri equipe Ndekwe amakuru. Makuru ni meza. Imeze neza byagenda nta kibazo. Umaze gukina umukinnyi muri AS Kigali unaherutse no kwerekanwa nk'umukinnyi wayo ni ikipe wasanze gute ni ikipe wabonye gute? Ni ikipe nasanze imeze neza. Ikipe ima bakinnyi tumenyeranye ntabwo byanguye kwisanga muri equipe muri rusange ibintu byose ni sawa. Waje muri AS Kigali hagati muri championnat uvuye n'umundi muri gasogi wari umazemo n'umundi gice cy'umwaka mu cyiciro cya mbere byagenze gute kugira ngo uve hari yuze donc tubwire process ukuntu byagenze kugira ngo uze muri AS Kigali niwe washatse kugenda ni gasogi yashatse kugurisha byagenze gute fazare yararangiye none baduha ikiruhuko cy'iminsi igera kuri itatu mu gihe tuba turi mu kiruhuko twenda gutangira tize nibwo president yamamagara ambwira ati ko hari abantu bagushaka gutya na gutya wumva wagira inyungu kujyayo ndamubwira ati president ni heza nta kibazo najyayo nuko byagenze muri make ngiye ntacyo narinze ni president abimbwiye warabyishimiye narabyishimiye cyane hanyuma muri uko kuba barakwifuzaga n'uburyo ufite amasezerano muri gasogi byasabye iki kugira ngo gasogi gukure muri AS Kigali gukure muri gasogi bumvikanye na president kuko nyine nyifite amasezerano na equipe kandi ngiye ndi umukinnyi wa equipe hari ibyo ngo bagomba kuma mu gihe ngiye nabyishimiye mu gihe nyine habaye ibyo ngibyo hanyuma wungutse iki mu bijyanye n'iyo transfer ngiye kintu nungutse no kuba naragiye mu ikipe nkuru ifite izina ikindi mu bindi nungutse nuko hari icyo nabonye ku mafaranga naguzwe urakibonye uragifite cyangwa biracyari mu mapuro ndagifite ngiye barakimaye amakuru ya sirikiye nyuma yo kugurwa kwa bavuze ko AS Kigali yakuguze miliyoni 10 bamwe bakavuga bati ni make abandi bati ni menshi abenshi bavuga ko ari amafaranga menshi wenda ashobora kuba ariyo cyangwa kuba atari nayo tubwire kuri ku gaciro ka ubundi kari gahagaze gute kuva muri gasogi uza hano bitewe ngiye na contrat nari mfite muri gasogi amafaranga naguzwe hanga nago navuga ngo na amafaranga menshi bitewe na contrat yanjye ariko ku gaciro ngiye na kamafaranga banguze nicyo gihe cyanjye cyo kuba nari mbashije kugura ari amafaranga narabyishimiye cyane nta kibazo na kimwe hanyuma match muri AS Kigali wabonye AS Kigali ikipe imeze ite urabona ari ikipe izagusayidira kuba wakomeza kuzamuka n'undi nka warugeze ni ikipe izamfasha kuzamura urwego rwanjye kubera ko nasanzemo abakinnyi bazi umupira nzigiraho byinshi bitandukanye naho nari ndi kuko iyo uri ahantu ubasha kugira hari abantu ubasha kwigira ikintu biragufasha cyane kuzamuka tukuzi muri Marine ahantu tatinze cyane baravuga yo bari gukora liste y'abakinnyi wenda bagiye basezererwa n'amakipe cy'abatandukana nayo banashoboye nyuma bakaza gushininga ubundi uva muri Marine baragusezereye niwe washatse kugenda amananiza yabaye ya Marine yafite contract y'imyaka ibiri niyo namazemo biba ngombwa ko ngiyewe mbabwira ko ngomba kugenda kubera ko ntabwo nashaka kongera amasezerano kuko bashaka ko nongera amasezerano abayobozi ndababwira ati ngiyewe ntabwo nagumye igisenyi imyaka ibiri yanjye yararangiye mureke imanuke baranyemerera ndataha nta kindi kibazo kigeze kibamo ntabwo nigize nsezererwa muri Marine ntabwo nabasabye kugenda ahubwo nuko nari ndangije contract yanjye y'imyaka ibiri biba ngombwa ngiye ko nongera amasezerano tukuzi muri pepinyeri aho wakinaga n'ubundi icyo gihe pepinyeri ari ikipe wenda itifashije ubundi nk'umukinnyi yaba mu ikipe itifashije cyangwa se yakipe no bavuga bati ni ikipe nta kigenda uriya mutima gukomeza kubamo munabyishimiye ubundi mukura he bituruka kuki icya mbere nuko ubu ushaka kureba ahantu ubu ushaka kugana niyo mpamvu ikipe idafite amikoro ugerageza kwibamo kuko ubu ushaka kwiyerekana kugira ngo ugende uzamure urwego rwawe kugira ngo uzagere ahandi heza bigagusaba nyine kwihangana ukaba muri ikipe kugira ngo ukine ukore cyane wirengagize ibibazo biri muri ekipe wo za mu rwego rwawe kugira ngo ubashe kugera ahandi heza ugera utere imbere wenda hari abantu bakuzi muri gasogi ariko wenda nkanjye ndakuzi kuva muri za visio wenda banyuriremo gake nk'amakipe agiye ucamo niba n'imyaka uyibu kugenda uyibibutsa kuko burya abantu iyo bagiye bakumenya bakamenya naho waciye birafasha cyane kugira ngo wa muntu n'ubundi muri sosiyete abantu bakomeze kugenda bamuha icyubahiro ngiye nanjye gukina umupira nawutangiye muri karitsiye nyine bino by'abana bisanzwe nuko ku momena aba selection za Kiyovu Academy tuzijyamo turakora baradufata hashize iminsi nk'umwaka habaho kwitandukanya Academy ka Kiyovu habaho n'indi marirwa kurusha y'umutoza bitaga Saidi nuko uwo mutoza yankundaga cyane nyine ngenjya mu ikipe y'imarirwa kurusha nyine yari yomoye kuri Kiyovu Academy marame igihe nibwo 2010 na kangahe na 13 14 nagiye muri visio njya muri visio marame imyaka ibiri irangiye Coach Baptiste arambona arambwira ujye uza kwitoreza i Remera mu bavolontaire
nzagushakira ikipe. Nuko njya mu nkajya nkora hari Remera mu gitondo agera amahirwe bamuha pipiniyeri niko kunjyana muri pipiniyeri nyina mu mwaka umwe urangiye njya muri Marine imyaka ibiri abwo navuga muri Marine nkaza muri Gasogi nkasinyama imyaka ibiri kongamaramo amezi abiri nkabangeze mara Kigali muri iyo myaka ya 2017 2018 ngiye nigeze kukubona muri match amikari ya Seke na Police Police kirimo ba Bertrand barimo bazamuka nyuma yo kugira ikibazo cy'imvune muri Seke ho byari byagenze gute kugira ngo wambare umwenda wawe nyine ko Chabatista kuko ni umuntu mba hafi mu gihe nyine ngiye ndi Kigali akamfasha mu myitozo yarambwiye ati ngwino ube witoreza hano ukicukiye kuko niho yatorezaga abana yarambwiye ati ngwino ube witoza kugira ngo utazajya hasi ukomeze uzamure rwego rwawe vuba kicukiro nkajya njya kwitoza nyine baza kugira ka match mekare ni nabwo nagakinaga nyine tunago ari ikipe ya Seke nari ndimo ni imyitozo nakoraga kwa coach Batista ikibuga yo tukubona ukina tuba tubona ukina hagati ari kuri nyuma y'abatayizamu ariko hari gi usanga nk'umukinyi akina umwanya umwe cyangwa ugusanga akina imyanya myinshi naho indi myanya ishobora gukina mu kibuga njye imyanya nyina akishin navuga ko ari ibiri hagati ku 8 cyangwa ku 10 ako iyo bibaye ngombwa ko banshyira nko ku ruhande ndahajya ariko nago miyumva cyane hanyuma nk'umukinyi muri no minsi urumwe mu bakinyi bari on top cyangwa se bari kuri page utekereza iki kuri move ya cyangwa se kuba wakandagira mu kipe y'igihugu ngiye kintu nekereza ku kipe y'igihugu nuko ninkomeza gukora cyane ninsubira inyuma nkakomeza nkatera imbere nta kabuza nubundi nibabona ko mbishoboye bazamamagara hanyuma tukunze kukubona muri bato cyangwa se muri contre na mama wawe ufana ikipe ya Kiyovu Sport umwe mu bafana bakomeye ba Kiyovu ubundi ko mama wawe kubyaye afana Kiyovu wowe ukabuta tutazi ikipe ufana ukabo hari igihe wamutumira gukambwira ati ngwino Kiyovu giye gura na Gasogi ngwino nkubabaze ubundi bira bintu we na mama wawe mu bibo mu gute mere ni umuntu ukunda Kiyovu cyane akunda kwishima iyo yagiye kureba Kiyovu akenshi nakubwira ko mama wanjye ibyishimo byari kuba yagiye kureba Kiyovu nta kindi kintu cyagimushimisha nzi rero nk'iyo mubwiye kuriya bituma nawe za nyine yumva afite umutima wo kuza kureba match avuga ati umwungu wanjye yambwiye gutya ariko narundi rwangu urebye abari sawa cyane njye sinyamara Kigali abayobozi bambwiye ko baje naje banyeneye kikintu ngomba gukora ari uko ngomba kugira icyo nongera muri ekipe kubera ko nago ikipe nyine iri mu mwanya mwiza basabye ko nyine ngomba kongera imbaraga mu busatirizi kugira ngo tubashe gutsinda tubone amanota tuzamure ekipe ibashe kujya mu myanya myiza yarabyishimiye cyane nyine umubyeyi wese yabonye umwana ateye imbere byaramushimishije cyane kubona anateye imbere tu njye vizio yanjye mfite muri ekipe ni uko ari ugukora cyane nkayifasha kuko nagiri mu bihe byiza uko bigaragara nkayifasha kuva hiri ikagira naho igera kuko niva hiri ikazamuka muri njye bizanshimisha ko nzaba hari icyo nakoze muri ekipe murakoze.